ibingibi babyita iki, abarenga cyangwa abasaga 22 bafatiwe mu kabyiniro aho inkumi zambaye ubusa buri buri. Nagize gutya aracukumbura mbonye aka video, murebe izo nkumi. Ibingibi byo ni ibiki? Ibingibi biremewe? Ufite icyo abivugaho ubwo arazamuka avuge, udafite icyo abivugaho ubwo muraririmba haleluya. Ni ukuvuga ngo abakobwa barahari, aravuga ngo ikintu bita show, murebe kuri dashboard, abana bararya ikintu bita umuziki. Ko ndi kureba ari abakobwa b'ibyuki, ko ndi kureba ari abakobwa bameze neza cyane, murebe iyo video, mbega abana. None ko bambaye masiki ko ari benshi, ibingibi byo twabyita iki? Ibingibi munsobanurire, kuko ibingibi nibyo bita akasa mutwe. Osokimo ntagusuhuje, ndakwegereje godfather. Mwiriwe umunsi w'abagenzi ute? Tsinda dutsinde. Ikiganiro cyawe niba nzacyandika hano imbere ya screen yanjye, kugira ngo njye kira kiganiro cyawe bagita gute, burakeye nti cyitwa zinduka. Zinduka uziko watumye ari amasaha mpita nafatiye, namaze kuba addicted, buruzi ko ufungura nahageze. Uravugisha ukuri se? Yego, ujya kugeramo na ntuza. Ese ko atakiza hano indero menshi? Oya, wa musore ninde wundi umwe w'uruhara? Pascal. Yes sir, Pascal. Kiri icyo dukorana ni icyo ku cyumweru cyitwa Habona. Habona. Okay, twagiye iyi nkuru wayibonye. Reka tube tubigire igihe. Akosake ntambwiye ngo ubu ngubu ufite umunara iwawe gusa, kwe ntambwiye ko ufite umunara. Network ikomeje kugutengwa. Aho ndakubwira bari baguhamagaye ni network zawe. Oya, ntabwo nzi byari byo. Nawe kuvuga ko mfite ujyureba ama video na uploadinga, noneho sasa ujyureba n'igihe president ari kuvuga ijambo, ewa video zigita zigeraho, mpfa kuba ndi mu rugo. Internet mfite n'akasa mutwe mona ni. Twagiye. Hanyuma nyine inkuru nayibonye ko 22 babacakiye, ariko byanshimishije cyane kuko bira bintu ni umwanda. Inkuru nayibonye bwa mbere nyihawe na Kayjohn kuri ya website ye yitwa Kigali Hits, ariko mukanya nubwo yatubwiraga yuko ari igishishwa yavanye ku gihe.com. Ngira ngo niba nabonye iyo nkuru y'igihe.com harimo link ikwereka uko byari bimeze. Umunyamakuru wabo ngo yagiyeyo. Bari abakobwa rero, ibintu bikora ni ibishitani. Ngira ngo wabonye aho bari guterana amazi, ari amazi buriyuzaho yaravuye. Ndaje nguhe video, ndaza kugwa ama video n'amatariki. Oya, nayitibye nayibonye, nahise nyisiba, ntabwo njye mbitunga mu fone yanjye. Tagira umwana uzayigwa. Niyo uri kureba buriya, reka kuvuga. Hari indi uyime na kibazo. Hari, ariko urumva iyo byageze aha ngaha ngiye ntinya, buriya hari ikintu ntajya nkora ikosa nanze gukora ntazigera narakora. Ni uku breaking news. Buri inkuru nyinshi ndazitanga nkazihereza abantu bafite amakarita ya akaruba zisohora, nkazivugaho nyuma. Kuko umenya byinshi ukabazwa byinshi. Ariko ni ngwa video urumirwa. Unyihere rwose. So, yes. Ariko niyo yamazi nanjye tuse nkabazisikanisha. So ariko oya, nahise nyisiba urukumva. Ariko noneho reka tubaze cyangwa tubiganireho ibi bintu, simperuka ibintu by'ibimanzwe barabiciye mu Rwanda. Ntabwo nzi niba harigeze haba operasiyo yo guca ibimansuro. Niba mbyibuka mu myaka yashize ibintu barabiciye mu gihe bacaga shisha n'ibi. Ariko ntabwo byigeze byemerwa ibimansuro, by the way. Ibimansuro bambaye nta kibazo, ariko bambaye ubusa ubundi ntago ari iby'i Rwanda. Kari akabari rero kari ahantu, nkurikije inkuru ko nayisomye, muri Kacyiru ku rugo rw'umuntu. Kwinjirayo byabasabaga ko uzwi. Ku marembo hakaba ikibonza cy'igisore, ubundi ukaba utemerewe gufata telefone igihe irimo imbere. Kubona screen ya phone yaka byabaga ari icyaha. Ubwo kujya kwitaba, kujya gutextinga, kujya gusoma message koherereje, byasabaga ngo gusohoka kugira ngo udafotora bariya banyamabi. So niyo yari regle du jeu cyangwa se rule of the game muhariye. None rero iriya nkuru igihe.com cyanditse
ntekereza ko yatumye inzego zibishinzwe zijya gukora operation, nuko bafata abantu 22 bose. Sintekereza ko bari ababyinnyi, ahubwo harimo buriya n'abagabo bajyagayo, kuko abagore kujyayo babaga ari bakeya cyane. Nk'iriya nkuru uriya munyamakuru ajyayo ngo harimo abagore 3, noneho barabakobwa icyo bakoraga ni ukuza kwikaraga ku mugabo ukamuha amafaranga 500 gukora niba ari ku nyonyo, hanyuma ukugenda uzamura ukaba wemerewe kugenda ukora ku buryo wagera n'ahaturuka abana, ukaba wemerewe no kuba bya bindi cyafata ku mavuta cyavuze ngo the ben yakoze nabyo ukaba wabikora, urabona ko afata ku mavuta we yabishyiraga the ben. So nibyo ngibyo. Hanyuma mubafashwe mubafunzwe n'abari bakobwa barimo byanze bikunze, ubwo se wajya gukora operation ugafata indorerezi abari bataramye cyangwa se batangaga ibyo birori bakagucika, bagucika bate bambaye ubusa mbese? Se wajya gukora iyo operation cyama tukaganira kandi tukabwira ukuntu yabasanze gufata abantu agazi nk'aba bambaye ubusa byo sha polisi na ribu nabo hari igihe bahabwa akazi gakomeye pe gakomeye cyane. Uzi gucakira umugore wambaye ubusa, amakuru ufite ubu nayavuga kuko yamaze kujya mu gihe urukumva, amakuru ufite ubu yamaze kujya mu gihe, numva kuyavuga ntacyo bitwaye. Yavuga rwose ariko ikintu gitangaje hariya hari hariho umwana w'umujene ushinzwe gufata akadobo. Akadobo nta kindi kintu cyabaga kirimo, abaga harimo kapote. Urukumva très sale. Ngo hari hano na chambre uruhande hari chambre, iyo chambre irimo utumatera turiho utumatera twambitse imyenda ya similikwire kizingizi zo kwa muganga. Yes, urukumva. So noneho habagaho igihe cya VIP, reka mbyite VIP, nuvuga ngo igihe cya kiri special, aho abishyuye make utiteguye kujya muri big show yatanga umwanya bari abakobwa, ntabwo batangiraga bambaye imyambaro, oya batangira batangiraga bambaye imyambaro imyenda y'imbere, ariko ni big, kuri big show hari ababonye bakubita ari amazi, ntabwo ari amazi, ni amavangingo barikinisha bakajugunya, biratangaje. Ni ukuvuga ngo ni ikindi kintu. Noneho hakabaho big show aho bishyuraga ubugira kabiri, abishyuye ubugira kabiri nibo uriya mwana w'umukobwa uwo akunze cyangwa uwo abyiniyeho bigakunda, hari umubare w'amafaranga yishyuraga bakajya muri ako kumburi kumbwira. Yes, bakamushima mu ruhara bakamukunjisha amano, show ikarangira akaza agafata undi. Biratangaje, ni umwana mubi urenze uko mubi kayungu uwo ijambo abandi bavuge, ariko umuntu nyine ukoze iyo operation ebana namukunze pe. Oya, ntabwo nta kintu ushobora gukora muri iki kabisa. Fabrice fata ijambo. Murakoze cyane, ndakeka muri kunyumva, ubwo nda hano ari agasaku gakeya, ndabasuhuje mukomere. So gihe ikibazo nibaza buriya ikibazo ngiye nari ntekereje ko wenda mutuye Yezu nk'umunyamakuru ari buze kutubwira ko bafatiyemo abana cyangwa se n'akabari kafashwe gakora mu buryo butemewe n'amategeko, ntabwo nyendi kumva ahantu icyaha kiri. Mumfashe munyumvishe ahantu icyaha kiri, kuba abantu bagiye mu kabari, tukaba tubizi neza ko mu kabari nta mwana urengeje imyaka 18 ujyamo, abantu bakaba bajyamo bose bari concern y'ibyo bakoreramo. Ntabwo ndi gusobanukirwa ahantu icyaha kiri. Ibintu muri kuvuga ngo ntago ari iby'i Rwanda, my dear friend, hano muri Kigali hari ibintu byinshi bikorwa, uramutse bitunzemo itoroshi ushobora gushaka ubunyarwanda, uretse n'ubunyarwanda n'ubunyafurika ukabubura. So niba abantu rero bagenda bakuba bazi ko bagiye ahantu bambara ubusa, naho akajya mu cyumba bizi neza ibihakorerwa, abagura n'abatanga n'abatanga serivisi bakazihabwa, ntabwo ndimo numva. Ahubwo njyewe umuntu numva ufite icyaha ni umuntu wajyanyeyo kamera bitemewe. Ndumiwe koko, ariko urumirwa kubera iki? Ntabwo njye ndimo numva, ntabwo ndimo numva ahantu ikibazo kiri. 22 bafashwe bakoraga iki? Kwambara ubusa simbyibaza rwose, sinibaza aho ikibazo kiri. Utumansuro mwahoze muvuga ngo twaciwe, my friend, hano ariko Fabrice karambi
Fabrice karabe urukoza ntiyeze uri mwe muta ninge genye utamwumvara nakubajije ngo okay mushobora kuba mutanye Fabrice komeza wivugire oya turakumvisha aho ngaho ongera warumaje ngo urukoza aho turakumvisha nabazaga Fabrice ni urukoza Sony kandi mu ruhame ntabwo ubizi ntaguza abantu bafatuye nyabugogo bari gukora imibonano n'umuza bice nababi ari intego bahari aho niho nshaka kugera urukoza urete mubwira n'ikindi urete ikindi kesi ya mugabe kazi nubwo yarangiye neza adafunzwe ntabwo yibuka reka duheraho ngaho dusayisengure abantu bambaye ubusa mu ruhame kuko iyo abantu barenze babiri biba byabaye uruhame urumva urukuvuga ngo wajyanye yo kamera niwe wakoze amakosa oya nge nta mategeko nzi kuri uru rubuga nta buze umuntu uza amategeko yaza akatubwira biriya bintu usibye kuba ari atari iby'u Rwanda bitari mu muco wacu n'amategeko arabihana nubwo ntazi ngo ingingo ya kangahe itegeko rihe ariko abantu bari ku rubuga batubwira murakoze yes badusobanurire ni tusobanukirwa iyo definition utanze y'uruhame ni nsanga iri common ku bantu bose n'abagendera mu mategeko ndabyemera ariko ngiyewe nk'izo ngero umpaye ibyo bintu byabereye mu ruhame ahantu abana batoya bashobora kubona ahantu abo bitareba aho kantu tukumve neza abo bitereba nkanje bakabibona aho ngaho ngiyewe ni icyaha ngiyewe ku bwanje ntago numva icyaha kirimo icyaha nkibona ku muntu wagiye azi bihakorerwa akahakorera ibyo atatekereje gukora icyo ni kimwe Fabrice ngo bazi ikintu kimwe ariko uziko mushaka gufata uziko mushaka gufata igihugu mukakigira ariko bashaka nkubazi ikintu kimwe iyo bavuze ngo umuntu wanyoye urumogi iyo bamuhize bakamujya kumushyakira arunywera akabiryozwa ntaba yarususe mu mubiri we siwe rwangiriza ntabwo aba yarunywereye mu nziwe kubera iki bamushaka reka nkubwire ikintu kimwe abantu bagomba kumenya sometimes ibi bintu abantu mugomba kumva mujya mu bihugu bindi muri ibyo bihugu bindi mubamo ntibagira amategeko bagenderaho ajyanye n'imico yawo twumvikane ikintu kimwe leta ni iki se akamaro ka leta ni akahe ni ugukumira ibyaha bitaraba niyo mpamvu bakubwira ngo RIB mu kazi ishinzwe ni no gukumira ibyaha bitaraba ibyaha cyangwa bitarakabya twumvikane ikintu kimwe rero kuko niba uvuze ko biratari icyaha umbereye igitangaza twumvikane ikintu kimwe mu nshingano z'ubuyobozi ni ukutureberera bakareberera abaturage bakabarinda ikibi bakanakikumira kitarabageraho cyangwa kitaraba ikibazo uti bari bari mu nzu urimo kunyumva iyo nzu yagiyemo abo bantu rukwita bakuru barenze batanu ejo bizareta kwitwa inzu bihinduka akabari kari official nibirangiza kwitwa akabari bizazanamo n'abana bato abo ngabo uri kuvuga mu nshingano za leta hari cyangwa reka nte kubyita ibya leta mu nshingano za RIB harimo no gukumira ibyaha bitaraba ariyo mpamvu Oswakima ari kukubwira ngo abakoze biriya bintu bakabihagarika bitaraba virusi cyangwa bitaragera ahantu henshi bakoze twumvikane ikintu kimwe rero hari ubwo muri abantu bavuga ngo ubwiza ubwo ntabwo bwaba bukiri ubwisanzure no guhaye urugero rw'urumogi cyangwa n'inzoga zitemewe ntawe uzinywa ngo azisuke mu mubiri wundi azisuka mu mubiri we ariko iryo tabashyize mu mubiri wawe barabigufungira kandi warugaga umubiri wawe erega nushyiramo akantu katemewe urumogi ni ukuvuga ngo biranditse n'abaganga bavuga ko bitemewe mbabarumbwira ikintu kitemewe bakoze uretse gato reka kubwire ngiye kuguhereza urugero rw'igihugu mbamo urimo kunyumva ni ukuvuga ngo urabona ndaguhereza urugero rwo mu bihugu bimwe by'i Burayi muri Canada iyo usambaniye reka iyo ukoze urukundo reka nteke kubyita gusambana umugabo umudamu wawe wambitse impeta muramutse muhavinze sexe mu modoka iparitse ku muhanda cyangwa n'ahandi hantu hihishe murahanwa mugacibwa n'amande
ntabwo byemewe, ni tabu. Ugerageze kunyumva cyane. Umudamu wawe wishakiye ntabwo byemewe ko muhavinga sex mu modoka. Niyo yabifite fime, ariko as long itari mu iwawe. Biba byamaze kuba on public. Niyo haba harantu hihishe. Akandi muri Amerika ibyo ngibyo biremewe. Ariko urukumva ko ina ni tabu. Ariko muri Amerika ngo basambane no mu muhanda. Amerika barabihanira ntubabeshe. Okay, ndashaka kugira ngo mvite ikintu nani Fabrice. Ni example ntoya nguhaye. So twumvikane ikintu kimwe rero. Ntabwo ibyo bintu byo gusambana nero tuvuze uruhame ntabwo ari mu muhanda hizuba riva. No. Iyo tuvuze mu ruhame tuba tuvuze ahantu hahuriye abantu benshi. Ni rwo ruhame. Ahantu hari abantu barenze batanu batandatu mu gukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo byibanga byahindutse uruhame n'ishyano. Ntimuze kubigira normal. Reka dukomeze twumve n'abandi. So, ndatekereza njye ukurikira. Ego. Okay, ngize amahirwe Swakimara cyahari, kamanze mbasuhuze mu kanya nari nagiye. Ibi rero kugira ngo tuze kubyita icyaha biraza kuduha definition y'icyo twita mu ruhame n'ahantu hatari mu ruhame. Kimwe cyo ni ukuvuga ngo imyenda yo muri piscine ntushobora kuyambarira muri stade, bashobora kuvuga ko usambo donc wazanye urukoza soni muri stade nk'uko twabonye kuri wa mukobwa uko byamugendekeye. Ariko uri wa babakobwa birukanka bagira gute, ashobora kwambara ka kamayoke n'akantu gafashe hejuru akiruka muri stade kuko ari mu mwanya wabyo tugakoma amashyi. Ikindi cya kabiri biraza kudusaba kujya mu mahame agenga business, tumenye ngo business z'utubari z'imyidagaduro rusange z'ikiziki ibwiriza rivuga iki. Nituza gusanga abantu kwambara ubusa ari ikivunge kugira gute bitemewe, icyo gihe baraba bari mu cyaha. Ariko nitugaru nituza gusanga ibyo bintu ibwiriza ritabibuza, hari ntituri buhita uruhame kuko abahagiye bose bari bahuje igitekerezo kimwe, bagiye bajyanywe n'ikintu kimwe n'ikimenyimenyi babyishyuriraga. Ikindi hari umutekano, hari n'amategeko n'amabwiriza agenga ikirori cyahabereye. Ahubwo keretse niba amategeko avuga ko ibyo bintu bitemewe ku butaka bw'u Rwanda nk'uko hari ahandi biba bitemewe. Ni nk'uko twavuga ngo kunywa kanyanga mu gihugu cy'u Rwanda n'icyaha, ariko uwambutse imipaka akajya kwa Uncle Museveni hepfo aho ngaho iyo ayinyweye si icyaha. Hari n'abari baturiye umupaka bajyaga bajya kuzinywayo bakayambukana mu nda. Ni ukuvuga ngo turaza gusobanukirwa tuvuge ngo niba kariya rwari urugo rw'umuntu atari akabari, bakaba bakoraga ibikorwa by'akabari, ibyo bigize icyaha. Icya kabiri niba mu mabwiriza agenga utubari n'inzu z'imyidagaduro n'ibiki n'ibiki byo kwambara ubusa cyangwa kugira ibindi runaka bakora bitemewe, ibyo biraba ari icyaha. Ariko ntituri bwibagize ko nge sindi bubita indaya, nubwo indangamirwa zaciwe nta buzima buzire nta tegeko rizirengera i Kigali. Iyo uri i Kigali hari aho unyura mu masaha y'ijoro ukabona abana b'abakobwa bari ku murongo kandi imodoka zigaparika zigatwara umwe, hari utubari ujyamo ukabona abakobwa bazanywe n'ako kazi. By the way, banakuyeho ntibakitwa indaya, bitwa indangamirwa. Ni ukuvuga ngo nabyo ni discipline nk'uko bakuyeho kuvuga ibindi bintu. Ni nk'uko turibuze kujya mu mategeko mu Rwanda, itegeko nshinga ntiryemera aba bana bahuje igitsina cyangwa ubutinganyi cyangwa iki. Ariko nanone ntirinabahana. Hari itegeko rigenga umuco rikanabubahiriza mu muco nyarwanda, ntabwo umuhungu ashyingira undi muhungu, ntanubisansibiriza mu ruhame, ntanuwugize gute, iyo ni itegeko ry'umuco. Ariko nanone ntibihanwa. Ibyo bintu rero kubera ko twasanze ntawe bibangamira, uzarebe nta muntu ufite ibindi byiyumviro by'umubiri uhohoterwa muri Kigali. N'abariya nabo bari aho babyaza umusaruro bahuriye ku kintu kimwe, ari nacyo cyahakorerwaga. Keretse tugizemo hano umunyamategeko akatubwira ngo amabwiriza agenga utubari n'inzu z'imyidagaduro avuga iki ngiki, tukaza gusanga ko bishe iryo bwiriza. Ariko hariya ni muzana definition y'uruhame, ntango hariya ari mu ruhame kubera ko uwari uhari wese yarayahaje kubera impamvu hari amategeko n'amabwiriza, ndetse no kuba hari iryo bwiriza ko ntuza telefone itemewe iki
kintu kuvuga ngo yari evenoma yazagamo umuntu wese wateguwe ntitukaje dufata ibintu byose ngo tugire gute tubyitiranye simbishyigikiye ariko nanone sinkundana cyane wabikoze kindi ndi bwibaze ku banyamakuru eske kari akabari kari gasanzwe kabaho byamamazwaga gute kugira ngo umuntu agereyo byagendaga gute kuko gusambana mu kivunge ari byo bita gusambana mu kivunge ntibyemewe mu Rwanda aho mberukira ariko niba bajyaga no mu cyumba umuntu umwe ntituruze kuvuga ngo basambaganaga mu kivunge byagenze gute n'utuntu nk'utwo ngutwo tujye twumva definisiyo ziri mu mategeko arizo ziduha igisobanuro cy'ikintu kugira ngo tudatwarwa n'amaranga mutima tugakatiraho abandi umurimo gusa ntibisa neza biragaragara nk'umwanda biragaragara nk'aho atari Kigali kwa urakoze cyane reka twihute ibingibi nakaza mutwe reka ze nifashisha umuntu hano umuntu uri kunyumva uri hasi reba WhatsApp yawe undebere nibi iyi video nayipoze kwini fatiraho fata ijambo ego tufada ni cewe merci urumva nje nsanze uyu mu papa cyangwa umusore asa nk'ubivuze byose vuba abisobanuye neza neza cyane kuko je ku giti cy'iwanje umuntu avuga ukuntu abyumva ku giti cy'iwanje ndabona bahusa ntacaha kubera ahantu babikoreye ni n'ahantu ni is inside indoor muri club n'ahantu hinjira umuntu arengeje imyaka 18 nibaze ko biriya by'ikimasoro nabyo babikuye kubera bibera ahantu hashobora kugenda n'abana niki ariko hajya kabisa ndumva arakurenganya ahubwo nibico kintari icyaha butangura kwandika akavuga no mu maclub hari imyambare itemerewe hari n'ibintu bitemerewe kuhakorerwa maybe noneho muri club bakaza kujya bavuga ati nta mwana ari hasi ya 18 ans yinjira bazure banavuga ati uwambaye ubusa ntiyinjira ahubwo yinjiye hagahanwa nyine club kuko niwe yamurekuriye azi yuko itegeko ritabyemera that's what I think niba bashobora kuba bafata rero abantu biyambariye ubusa mu kabyiniro bazotangura bafate n'abagiye muri hotel ko bagiye kuryamana cyanke bambaye y'ubusa aho rero byogorana right hama ibintu wavuze byo kubikorera mu modoka ibiri hanze anyone can walk akabona ibintu biri ko birahabera cyangwa akabyibwira you know kandi harengana umuntu wari we wese ariko hari ahantu kabisa n'ahantu hinjira umuntu mukuru hinjira umuntu azi ko azishobora kuhabonera ibintu byinshi bitari byiza kuko I think ko n'ama strip clubs abaho ariko se ibyo kuvuga uretse gato ibyo uri kuvuga urabizi uzi ko uri gutekereza ngo n'inzu iyi video ngiye gupostinga ndahita nyikuraho ndashaka murebe oya Godfather ngira ngo nigikurikiraho none se video ngiye gupostinga oya nicyo ugiye kuvuga nyine nyine nakubwiye mwihangana abantu muri bacya mwisohora mu ijambo nababwiye muho nani queen ndashaka mbere yuko ndashaka wumve murebe iyo video ndashaka murebe iyo video urikumva ntabuza kugumaho umwanya none se Godfa wa mugani wa ukuri muhakana ngo si mu nzu ni hehe kandi hari n'ababawusa bakontorora nkanjye ubiyongeyo ntibari gutuma ninjira kuko batari banze cyangwa afite ubutumire njyewe nemeza ko bino bintu bigize icyaha mureke ndabisobanura wait a second what njyewe nemeza ko bino bintu bigize icyaha mureke mbisobanure No, Sanjak. Wait a second. Ngo bigize icyaha? Yego, ndabisobanura. Abanyamategeko cyangwa abantu baba mu bihugu byo hanze cyangwa n'abaye mu Rwanda mu bihe bya za 2000, 2002, 2003, 2004 turagenda gahoro twumvikana. Iyo ugiye kwa registra business yawe wa registra ngo mfite akabare yego akabare kanjye karimo n'akabyiniro kabya registra iyo akabare kawe kagize akabyiniro kagerageza saa 10 uvuze umuziki amategeko araza akakugonga kuko ntawegeze wa registra ko ari akabyiniro wa registra gusa ko ari akabare
Iyo wakoze rero strip club. Iyi ni strip club, right? No, manzure no debyo fito rekamaze mvane izindi zose. Rekamvane izindi zose biza kugufasha. Nubundi njewe ubundi Godfather ubundi kintu nka kane murabizi. Ntegereza inkuru igashyirwa hanze yamara gushyirwa hanze nkabona gushyiraho comment. Ni mwihere ijisho. Utange comment queen n'undi wese utanga comment atange comment amaze kureba video nyikize kuri dashboard aho hejuru. Ego nabibonye. Wabibo apana kari ya gato wabonyira bari gusohoka. Fata umwanya witegere. Rekareka reba video bari gukaraga. Reba video bari mwimbere. Reba video bari mwimbere uraza gutanya igitekerezo biraza kugufasha. Kuko harakuntu ibi bintu nishyano. Ibintu nishyano ntago bikwiye. Ndi dakoro nawe mwitegereze mu amaso yanyu. Iyi niyo gye ndabimenyereye njyana nabijya mapana kubireba kuri video ni ibintu bisanzwe. Ugize ngo iki? Yego njyana muri aya club gyewe nta cyaha gye mba nakoze nyina. Naho komeza uyembere twumve. Yego umva. Strip club uragenda ukaya registra. Niba abantu bantwara registra hano hantu nka strip club igatanga imisoro nka strip club. Urumva nta cyaha bakoze. Ariko niba ari akabari gacuruza inzoga gusa bakaza kuza kurenza akantu. Ni nko gucuruza urumogi mu kabari bino bintu bakoze bihanwa n'amategeko kubera ko ntago ibi bintu bagiye kubya registra ko bafite strip club cyangwa wenda ari night club nibara nkubwire no muri bino bihugu tubamo ngiye nkora business yo kogosha iyo baje bagasanga inzoga muri saluta registre gucuruza na alcohol wemerewe na alcohol my friend baragufungira. Iyo ufite restora utemere udafite ikibari cyo gucuruza inzoga baragufungira. Ukoze na club yawe ukayigira strip club ukabigirira mu nzu yawe leta yaza yatakaramo ikabayoragura. Si mu Rwanda gusa, si muri Afrika gusa ibi bintu biba bitari ya registre bigize icyaha. Niba uyu muntu atari registre business y'ibyo muvuga ngo ba bodyguard ngo bande ngo hari abantu bakwije imyaka bigize icyaha. Iyo ari gukora business atagize gute atarajise sin ariko iba yarajise no business iyo ko ariko abikora tuzi bimasuro bya nyiraroke tuzi muri sky hotel kera ko habagamo bimasuro bakambara ubusa twarabibonye urumva ariko byabaga biri ya registre namba strip club ya hano abari ya registre babinanditseho ukagenda uza ugiye thank you dance ni iba ari mu gifaransa strip club mu cyongereza ukinjira uza ahantu ugiye. Ariko abangaba se kweri club yawe yanditseho ko ari strip club cyangwa babikora mu ibanga nk'abantu bari gucuruza kanyanga rwihishwa bigize rero icya. Murakoze. Urakoze cyane. Reka twumve umuntu bita Kabano. Murakoze cyane. Mwiriwe. Mwiriweho. Je ukuntu mbitekereza dushobora kuba tudafite itegeko ririmo itegeko nshinga ribihana ariko ugasanga umuco wacu wo ntubyemera kandi nabonye mu Rwanda ikintu sosiyete itemera cyangwa icyo twese abantu benshi tudahurijeho gihinduka nk'icyaha ahubwo iyo bagiye kugihana ubwo ntazi uburyo bahanamo ariko nta bintu bibepe nanjye ndi umuyobozi w'ako karere cyangwa uwo mujyi cyangwa undi muntu ufata icyemezo abo bantu ni abana kuko ntabwo ari byo. Ese tureke ndakuvuga ngo abantu bakoze kuri business ko barashaka amafaranga ibibazo biri umukobwa wawe wagaragaye ari hariya wavuga ngo ibyo ni ibivuga ngo nta kibazo niba mureka akomeza abikore. Iyo rero wanyikije nicyo ukavuga uti sinifuza ko cyambaho cyangwa cyangwa ku wanjye ureka imbibi z'amarangamutima ugatangira gukoresha n'ubwenge ugatangira no gutwarwa nuko sosiyete yacu dutwara cyangwa se u Rwanda cyangwa se indangagaciro zacu zigendera ni icyaha rwose nta bintu ntabwo nanjye nabyemera mu magambo make ni icyaha ubwo kibi. Reka tuzane itegeko itegeko riravuga iki? Thank you so much. Aha ngaha ese wamfashije ukazamuka ukamfasha kuri iri tegeko kacwa we ko turi kubaka sosiyete waje ukadufasha kuri iri tegeko.
Sanja, ndiyo muvandimwe arimo azamuka niba ntabangamye uko bivuze nanjye numvisha ari ibyo nuko nyiri business yakosheje kubera ko yenda yakoze business atarojisti ariko uwinjiyemo nuri ya mukobwa sebo bimeze bite uwinjiye muri ibi mu mwabye reka manze basomere itegeko ukuntu bivuga hano dufite itegeko reka kanza itegeko hano hano ari cyo bita gukora kora kwambika reka nzemba somera itegeko reka mbashyira itegeko hano reka itegeko ndishyira hanga muri rebe ariko uyu ngo yagize ati ibyo muri club nabyo gukora ibitera soni mu ruhame nabyo bihanirwa n'amategeko uyu oresekende uyu abga uyu abarwa mu bakoze ibiteye isoni mu ruhame iyo umuntu yakoze ibiteye isoni mu ruhame ahanwa n'ingingo ya 135 y'itegeko riteganya ibihano riteganya ibyaha n'ibihano havuga hati iyo icyaha cy'urukoza soni cyakorewe mu ruhame uwakoze icyaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarengeze imyaka 3 ni hazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 500 ariko kitarenze miliyoni 1 turashize ahubwo ibi ngibi bibaye akasa mutwe ninde ramyutinza abantu se kabano ntumyutinga abantu waramyutinza abantu by mistake so the thing is murumva ko ibi ngibi bigize ibyaha bazaho ntabishaka one second ibi ngibi bigize ibyangiye kumanikira reka ndishye muri comment ngira itegeko nimuza kuvuga kuri iki ngiki mujye mufata n'umwanya mwikoze mu itegeko musome bizajya bibafasha mwitegereza ngira itegeko ndishye dushakire na definition y'uruhame icyaricyo uburetse definition no mukabari birimo soma ngangaho hejuru ngibyo ndeka uyu nguye arakomeje agira ati buretse gato urukumva no mukabari birimo kandi ari ngibi ibyo muri club nabyo gukora ibitera soni mu ruhame nabyo bihanirwa n'itegeko aragitumvishemo se no muri club bivuze ngo no muri club gukoreramo ibitera soni nabyo bishyirwa icyo ntarumvamo no ku definition y'uruhame no kugira ngo tuze kwemeza ko hari ari club so mitegeko ngiryo hejuru irani club ntabwo video uri kuyireba niba bona ndabazaniye video nkabwira ko ndibuze kuyikora ngo mutange ibitekerezo neza ibingi ibintu bize kwita gusakaza tubyumvikane ibintu bize kwita gusakaza ndashaka kugira ngo murebe hari ahantu bibyite kwita gusakaza amajuju ahubwo mu rwego rwo kugira ngo mutange ibitekerezo n'umuntu muto uri banga cyangwa n'undi wese watekerezaga kubikora amenye ko ari ibigize ibyaha soma ngira igitegeko nare bashyiriyeho hejuru numara gusoma iryo tegeko uraza kubihuza na karakabari bari kubyiniramo ntabwo iriya ari inzu my friend na kabari karimo imizindaro karimo ibyuma karimo amatara arabagirana ni mu kabari kuba barafashe urugo rw'umuntu bakarugira kabari ntabwo ibyo ngibyo ari igitangaza none z'ibizindi si inzu bakorera mutwo tubari byose ni ingo ni inzu bagira amakoraniro yo gukoreramo ibyo ngibyo so itegereze rero ko ari akabari hanyuma ngira itegeko ndi gushyiraho hejuru mutange ibitekerezo ariko mwumva ko biriya byakozwe mu itegeko ry'u Rwanda bigize icyaha are we together narangije niba ndebye ibyo hashyize birimo biravuga ku ubusambanyi gufata ku ngufu gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato guterura kwigarurira hari irindi hashyize ni iyo nguhaye ingingo icyo ni muri abanebwe iyo nguhaye reference y'itegeko ityo duri ngiyemba nagufashije uya mu igazeti ni guturanga utafite igazeti ya leta uya mu igazeti azionga naguhaye oya nuko waruvuze ingingo ariko hatwarebaga ubusambanyi mukababanebwe iyo nguhaye orientation biragufasha ugahita unyaruka ukajyayo ugahita usoma turi kumwe genda jya mu itegeko ni gutura umunyarwanda udafite itegeko utafite igazeti uri umuntu w'umusirimu urahanga wirwa wurira indege menye fata igazeti uyisome so ngayo nguko reka dukomeze tuganire reka ndabafite nuko biba bimeze twe tuganira ariko no turimo tuganira ngo ubwiye n'ikindi cyaha gihari ubu muntu munini nizere ko bazarengutswa imbere y'ubutabera uriya muntu wagiyeyo agafata izi video akazikwirakwiza agatuma zakugezeho zikangeraho witegeko riramuhana kuko yakwirakwije video z'abambaye ubusa atabifitiye ububasha
umva hano icyo turacyemeranya se kaba no icyo turacyemeranya uri yafashe iyi video nawe ntasanzwe oya oya uri yafashe video ahubwo bazamuha igihembo kubera ko natunyereye mutubiri wapi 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 nawe itegekorera mukanda itegeko niwe rikanda dok nyiri business hariya abari abakobwa babyinaga ubwo abantu twicaranye hano n'umuvugizi wa Libo arabidusobanura ukwirakwiza n'ukoza soni umva ukwirakwiza none se yabipose cyangwa yabihaye abantu babishinzwe none niribo yapose ushatse kuvuga ko abantu babishinzwe aribo babiduhaye mugende gake mugende gake mugende gake twagiye urukumva tugiye kubigira imvange se twagiye so tukira ahangaha rero twumvikana ikintu kimwe bantu banjye abantu muri gusaba ijambo niburanga utari umunyamategeko nta jambo nguha abanyamategeko aribo basaba ijambo none se abanyamunwa twe uraturaturado abanyamunwa kandi mwe mushyigikiye bamwe mutemera ibyabaye erega muri abanyarugomo erega reka nkwibutse erega ese godifa uyu mugabo mu karere ka Ngoma njyewe ndamufana ndi umufana we nanjye ndi urubyiruko nibyo umugabo bamba bari bamushyire muri yiyamamarije kuba senateri bamba bari bamushyire mu rugarukira ku myaka ingahe 45 se nabwo bamukiri mu rubyiruko buretse gato oya wowe ntabwo ukiri mu rubyiruko urakuze urabona uyu mugabo yaravuze ngo kuyobora urubyiruko rwacu urubyiruko rw'ubu ngubu apana rwose yarabitegereje mbere yuko yerura mu karere ka Ngoma ati kuyobora urubyiruko n'ubwo twari bikiri mu ngorofani none mbabara undebere ibyo bita jabu yanditse ngo mbega ibyana byiza we muruvuga ngo hano nabibonye biratangaje hano urubyiruko ntabwo rushaka kumva ishyano ryabaye bo barabona ko harimo abana bateye neza ntimushobora kumva umva nkubwire ngiye ntagiye mu kwandika nkubwize ukuri nanjye ndebye video ndavuga nise abakobwa bateye neza ko aribo basigaye ko aribo basigaye bajya habona ndebe abakobwa bari bahari bro uretse gato nongere nisegure niyo mpamvu godifada nahise nyisiba nirukanka ntabwo nabikoze mu rwego rwo gusakaza nabikoze mu rwego rwo kubereka ko ntabwo iriya ari inzu mutange ibitekerezo mwumva ko byakorewe mu kabari harimo n'amatara amurika kugira ngo ngiye mbonye ukuntu bicaye mbonye ari nko muri salo y'umuntu ushobora kuba ari house party bakoze babikoze nyine house party ariko ikintu ngiye mbaza ngewe ribwo bitekereza kuri ubu bubare bw'amakaro anyerera ko ari bibe ku bantu ku bafana ku bakiriya baje mu kabari ko umuntu ashobora kunyerera agakubita agatwe ari akaba arapfuye kubera iki badashyiraho itegeko ryo gushyiraho amatapi mu kabare ntibashyiraho ariya makaro so tukira aho ngaho rero reka tuvuge tuti ibingibi dushimire inzego zabafashe erega n'umunyamakuru wabatanze uwo ngo tumushimire ariko tugaruke hano gatoya hano biravuga bati iyo umuntu uvuga ngo hano n'amategeko yo mu ruhame cyangwa ibikoza soni iyo umuntu yakoze ibiteye isoni mu ruhame ahanwa n'ingingo ya 135 nabisomye ibingibi nabisomye by the way urukumva ingingo ya kabiri igisobanuro cy'uruhame muri iri tegeko uruhame ni ahantu hateraniye abantu barenze babiri turi kumvikana mwumvise definisiyo y'uruhame komeza ariko sha wagize kwiga kuri buruse ya leta n'ubu leta amaso yaheze mu kirere mwanze kuyishyura urampa n'akazi ko kujya kugusomera naguhaye ingingo iyo ariyo genda ujye gusoma kuko igihe kizaga tugare n'ubuvugizi kuko biratangaje especially abantu muva mu gihugu mukagenda mugiye kuri buruse muri mwambuye leta ntimushaka kwishyura buruse ya leta bari umuntu abanye baziga bate none n'amafaranga mugize kuba mutarishyura amafaranga ya buruse ya leta ngo umuntu abanye nababona uko bajya ku ishuri mwaragiye muri gukorera amafaranga menshi mwambuye leta mwarangiza ntimushaka no gukoresha amasomo babishyuriye ku busa isomere twihuta reka dukomeze so iyi ngiyi ni inkuru ya kasamutwe ariko ndebye abakobwa barimo nta mukobwa uri munsi ya metero yewe ukurikije parafu maze ndebye video wabuhaye nkanariza neza iriya ni house party ahubwo nazo ntizemewe ariko nta mbaraga kabari gasanzwe urakoze guca urakoze ikindi gihari cyo kora abakobwa beza ntabwo basanzwe uzi ko nta mukobwa mubi nabonye nta mukobwa afite taye badafite inda zagwiriye tunganya netiwaka yawe
ninde wundi muntu ufite cyavuga kugira ngo nzamure abandi kuko ndabona abantu bazamutse kayigamba kayigamba abantu 30 urahari na oyo ntabwo hari eh wamanuka umbabare mu ndebere uyu nawe yize kuri buruse ya leta mu ndebere urugiruko tubana narwo yazamutse hano hejuru adafite igitekerezo ahereza abantu cyangwa adafite cyo kuvugaho uri igitangaza umuntu adafite ikintu cyo kuvuga namanuke mukunda intebe z'ibyubahiro kandi Rene kirabashaka kuzamuka bazamuke Rene Kageruka wakomeje gusaba mike you have something to say Rene rimwe Rene kabiri kugodfa Rene ma umwana w'umukobwa aranje ataje wakomeje ntabwo abantu muzamuka mudafite icyo kuvuga nta mpamvu yo kuguma no hejuru I have to kick you out kamanuka hasi najye birafasha mukunda hejuru mukunda kugaragara kandi imitwe yanyu nta kigaragara kirimo mamusha gusangiza abantu so reka twihute rero ndashaka kumenya umunyamakuru wakoze kuri iyi nkuru ariko se ninde munyamakuru wakoze kuri iyi nkuru bundi niwe mukeke inyamakuru Godfather aya mafoto yandi wayabonye oya muyagumane mwiyama aha twakomeje kuri Mr. Sauzi urahari Kresi ufite network mbi wikomeza kunsumbua ufite network mbi cyane uyu nguno n'ongo yitwa igipaparazi ariko amazina baha mumeze nka ryagobe nanga mumeze nk'aba big nyashi kandi ndabona nsa nkaho mpaze ugize ngo iki so bigeze sanga hari ishusha ko akumanuye so twihute igipaparazi nta kintu ugira abanyarwanda manuka hanyuma Livine manuka urukumva so gahunda nko kwimezerera nko twa twavuze kuva kare nta n'impamvu yo gufata umwanya mwiki cyane abantu bakunda byacitse ibyizi inkuru mugende mujye gusoma kugihe tekereza ko muri buze kwavana makuru menshi arutaya ngaya nguko